Umuyobozi twagiranye ikiganiro gikomeye cyane. Nagezeho mubaza ku byerekeye recrutement abakinnyi bagiye kurangiza amasezerano. Urabizi ko benshi. barabura ukwezi kumwe ngo Hafi ya abakinnyi bose. Icyo nabashije gukuramo, uwitwa Kwizera Olivier amaze ukwezi aganirizwa, yanze kongera amasezerano, yarabahakaniye. Gishweka amaze igihe yitwara neza, amaze kuba umukinnyi w'ikipe y'igihugu. Rayon Sport navuga ko ayikuriyemo, yajemo mu by'ukuri amaze igihe kirekire adakina. Nabivuga mu buryo bubiri. Offre ya Kwizera igomba kuba ari win win kandi ari uko bifatwa ku mpande zombi. Kwizera arabizi neza ko Rayon Sport hari ikimufashije muri aya mezi 5 ayimazemo. Ndumva Ane. ataranuzura, ahubwo 4. Ndumva ayigomba icyubahiro cy'uko imusubije ku murongo kamere, ariko na Rayon Sport igaha icyubahiro umunyezamu ifite mwiza. Mu Kwizera Rwanda. yaje Ahubwo bafite yatumye tunabona umuzamu mwiza muri shampiyona yacu. Kwizera yaje bafite Pavel yari mubi cyane, yaje bafite Kuyate no baracyahari, ni mubi cyane, yaje bafite Yves, malgré imyaka ye ari ku rwego rwo hasi. Ubu nta Rayon wundi. Sport igomba kuzirikana ko ifite umunyezamu mwiza uba prometta saison nziza, igice cya saison cyiza, ariko na saison itaha mu gihe baba banagiye no mu mikino nyafurika. Icyo ni icya mbere. Ubwo ni win ku mpande zombi. Ese offre Kwizera ahabwa na Rayon Sport irakwiye? Ese Kwizera yaba ari kugora ekipe mu buryo bwo kwikunda cyane? Nacyo ni ikintu abantu bagomba kureba. Dore icyo nabashije kumenya rero. Bari kumuha offre imeze gute? Nicyo nashaka kubaza. Kwizera nta offre ashaka, ababwira ko atakikeneye gukina mu Rwanda next season, ababwira ko bivuze nyine ngo afite offre ahandi cyangwa se agomba akaba afite gusohoka kumushakira ikipe. akagenda. Aroni Bakarenzi yarabivuze Ibyo- ko ateganya. Ibyo umukinnyi wese mu rwego rwo Ibyo ni fair rwo enough. kugira ngo Ibyo nta kwikunda. tujye twumvikana. Niba atari ukugorana gusa. Umukinnyi uri muri fin de carrière nka Kwizera, ibyo byose nta saison 5 asigaranye, 6, ashobora kuba ayo masezerano ashobora gusinya ubu yaba aya nyuma cyangwa abanziriza aya nyuma. Oya, ntiyaba aya nyuma, wenda haracyariyo nk'izindi nshuro 2. Abazamu batinda mu kibuga. Kwizera aracyari mutoya. 31. 31. 5 Ashobora myiza gukina, arayifite. ashobora kugeza 38 agikina. Abungabunge carrière ye neza. Ahubwo mu gihe cyo kubona 5 amafaranga menshi myiza, Eh. amafaranga ni yakoreye. ryari ashobora kubona amafaranga Ubu menshi? rero nyuma y'igihe kirekire Kwizera adafitiwe icyizere, ikipe y'igihugu itamuhamagara, yarataye agaciro ku isoko, Kwizera yongeye kugarura Agaciro. Kwizera usibye no kuba ari umuzamu w'Amavubi, mpamya ko no muri narebye derby ejo bundi, abazamu bari mu izamu rya Simba na Yanga ntibarusha Kwizera impano, ntabwo bamurusha. Harimo Djigui Diarra. Diarra. Harimo mu legend Djigui Diarra mwiza mu rya Yanga aho ngaho aho igenda. Ndakurahiye. Mu byatumye Yanga idatsindwa n'umuzamu. Djigui Diarra. Screen protector nuko bamutazira. Ibaza ariko telefone iragwa. Consistency ya Ni screen Djigui Diarra. protector. Djigui Diarra ni umuzamu Unbelievable. ukomeye, ariko uko current form nta kintu arusha Kwizera. Ibyo akina, Kwizera yabikina. Oya kare, oya, oya. Kare. Match niwe yirebye. Djigui Diarra. Match ya Yanga niwe Kwizera yirebye. Olivier. Wafata Kwizera Olivier. Buri wese yakoze iki Niba kidasanzwe. Kuri YouTube batubwira ibi ntabwo ari byo. Umukino wamuteye umupira barebana awukuramo. Kandi ubundi umuzamu mwiza Sinzi uko niwe mureba, sinzi uko ugusova mureba mu match, mikino sinzi uko ikomeye. mureba match za Rayon ngo murebe Kwizera ukuntu akina. None se ntabwo Kwizera izamu arimo akina. Arakina. Izamu arimo akina. Karenzi, muri ekipe y'igihugu ya Mali, muri ekipe y'igihugu ya Mali, Djigui Diarra ubanzamo. Djigui Diarra yicaza abanyezamu bakina i Burayi gusa, nta munyezamu wa Mali. Oya, gukina i Burayi ntibihagije. Oya wese. Na Yanga ni ikipe Mu ikomeye. cyiciro cya mbere muri Sweden, mu cyiciro cya mbere muri Anyway, ibyo ntabwo twabibura, nanjye niko mbibona. Djigui Diarra, oya. Njye Diarra ni mwiza kurusha Kwizera. Njye niko mbibona. Ariko mbona abazamu barimo nta kidasanzwe bamurusha Kwizera. Njye ku bwanjye, kuva umunsi wa mbere mubona nk'umuzamu, mpamya ko iyo ataba Kwizera ngo ananirwe no hanze y'ikibuga, yari gukina ku rwego rutigeze rubaho mu mateka y'u Rwanda. Iyo aza kwigorora hakiri kare nk'uko uyu munsi arimo arwana nabyo, iyo abikora kare, impano Kwizera afite, Iyo abikora mu myaka 10 ishize. Iyo abikora mu myaka 10, Kwizera yari afite ubushobozi bwo gukina ku rwego rwose rushoboka. Rwose. Sibyo? Yanabikoze, yagiye muri za Free State Stars muri Afurika y'Epfo. Cyane. Turajyanamo rwose. So kuba Djigui Diarra ari muri Yanga si uko Kwizera ku myaka ye mito. Iyo yitwara neza ari gukora ibirenze biriya Jugidi yarakora muri Yanga. Yari kujya i Burayi. Yari Afurika y'Epfo muri Free State Stars. Urimo urabyumva? Yari umukinnyi ukomeye. So birumvikana nyine, Djigui Diarra ari mu myaka ye, ameze neza, kandi we yashoboye kurinda taraye neza, ariko jya uko mbyemera ni uko nguko. So niba rero agize amahirwe akagira iyo relance ya carrière, of course hari ikiguzi nawe bigomba gusiga. Kugira ngo nawe bibyaze umusaruro, agomba kubona amafaranga meza. Ugomba kubona Umuntu amafaranga yo kurinda. Umuntu wo muri APR, w'umufana wa APR, ejo bundi nyuma ya derby yarambwiye ati: "Nta mpamvu n'imwe yabaho yatuma Kwizera adakina muri APR saison itaha." Ndamubwira: "Ko nzi ko muri APR?" Ati: "Ndakubwiye ngo nta mpamvu yamubuza yatuma atazasinyira APR. Nta munyezamu APR izabona w'umunyamahanga ku isoko Ntabwo bishoboka. uza ngo amurushe." Ndamubwira ibyo Ubundi si bazana bari hasi se? Kwizera, ndamubwira: "Kwizera ntazasinya muri APR, ntibishoboka, ntibishoboka." Hari impamvu nyinshi adahuzaho na APR, atigeze ahuzaho na APR. Cyakoze ntabwo yashoboka na APR. Biragoye. Ntabwo bikunda. Imyitwarire ntibihura. Kimupira mu kibuga baramukeneye, Uzi condition asigaye ariko atanga? biragoye. Uzi condition za Kwizera uyu munsi? Mwaseka mugabo. Iya mbere. Abakorera imyitozo gatatu mu cyumweru. Oya, wibeshye. Reka mbikubwiye, ndabizi. Kwizera ntasubiza. Bande N'umuceri, n'umuceri. Reka nyikubwire. Mwaka wari Ubwo agakora kuwa mbere, kuwa gatatu no kuwa gatanu. Sawa, rekeraho. Niba ari ibyo, rekera. Reka nyikubwire. Reka banza arangize, uramuhakanya nyuma. Reka banza birangize. Waretse, waretse no kubwira. Kazu. Ntabwo bishoboka. Kwizera Kwizera yasibye imyitozo avuye mu Mavubi arwaye. Bimenyekana Yarabivuze. bite? Ariko Biramenyekana. Kangubu. Ntabwo Kwizera asibye imyitozo. N'agasimba. Oya, Neriva naze hano. Reka. Neriva ahora mu myitozo. Uretse gato, siniya, reka Oya, nkubutasi bwa nta Kwizera. butasi. Umva ngo Kwizera iyo yakinnye match, urabizi ko abandi bakinnyi babyukira mu myitozo, Kwizera Ntabwo babyukiramo. ntashobora. Babyukiramo. Iyo bakinnye bakora nimugoroba. Bakora nimugoroba nyine, nimugoroba. Yagiye Ibyo kuwa mubwira. gatandatu, Yagiye kuwa gatandatu. Bakora uyu munsi. Kwizera ntabwo mubona. Ntabwo Kwizera asiba imyitozo. Rero ukunda Akarenzi, ntabwo byitwa gusiba mu gihe yabyumvikanye n'ikipe. Ntabyo yumvikanye nayo. Umva, reka. None se kare Imyitozo. buri gihe asiba ari uko afite impamvu? Niba agiye ko ari kuwa kabiri. Yasibye ryari? Bo Rayon bakoze Amaze imyitozo. gusiba. Ejo ntabwo yakoze. Baruhutse ku cyumweru. Ntabwo yakoze, ntabwo yakora. Kubera iki? Yego. Kurata, impamvu. Nta kibazo kirimo se kuba utakoze? Nta buyobozi mpamagara ngo bite? Oya, n'abayobozi barabyemera. Barabizi. Barabizi reka, ntabwo Ah, icyo mvuze nanjye, Mwebwe ubundi twabibwiwe n'icyo ko atakoze imyitozo, niyo abanyamakuru bagiye bakamubura. Bakamubura. Icyo gihe Ariko nabwo abanyamakuru babazaga batagiye mu umuyobozi. myitozo, ninde wabimenye? Nyine aguha Ese njye barambwiye ngo mbere ya imyitozo ya bya Rayon, ni iminsi ingahe abanyamakuru baba batari? Mbere ya match njye umuntu Iyo umuntu ntabwo abanyamakuru bayireba. Zandani kandi zikomeye cyane, umuntu wabimbwiye yambwiye ngo byibuze mu cyumweru aguhamo imyitozo itatu. Ubundi Gatete Jimmy. Niwe Kwizera. Ariko urimo uravuga Dawuda wa APR. Oya, ni Kwizera. Kwizera 2026 akora imyitozo itatu mu Ndakubwira cyumweru. ngo baraye bakinye match, ntabwo bamubona mu myitozo umunsi Rikari. ukurikiyeho. Ntabwo bishoboka. Rikari. Kandi akenshi ibi bigaragara, akenshi tukunda kuvuga ngo twumva ngo ntabwo yaje mu myitozo, ngo yarwaye se, cyangwa ngo azaza ejo, ngo yakoze ku giti cye, ngo Se ntabwo byabaye akoranye n'abantu. ryari? Uretse kubimenyekana ko abanyamakuru Bimaze kumenyekana inshuro nyinshi kare. Cyane. Hari igihe aba yarwaye, hari family reasons, Kazungu, hari n'akavune koroheje. Izo ni impamvu zitandukanye twagiye Ngo twumva. Kwizera ntiyari ahari imyitozo. Uretse gatoya. Ko abanyamakuru Ok, reka tubiganireho gake, ntibibe bya bindi Niba yarikoze ejo bya nyiri abanyamakuru umutwe bagiye. munini. Uretse ngo bya bindi bya nyiri umutwe munini umujugujugu utamurenga. Uretse igihe yari arwaye akanasiba match ya, ni iyihe match i Huye, i Rubavu? Bitunguranye. Ntabwo byatunguranye. Byaratunguranye. Kuva avuye mu Mavubi ntiyakoze imyitozo, urumva? Aza mu myitozo ibiri ya nyuma, urumva? Ariko aza atarakira, urimo urabyumva? Basanga ntashobora gukina match, urimo urabyumva? Match ntiyagiye ni Rubavu, ntiyagiyeyo. Mumbwira undi munsi yasibye imyitozo. Erega siniya. Ya mbere. Uvuge. Ya mbere yarasibaga kuvuga ngo yagize ngo family reasons, yagize impamvu ngo ziri familial, ngo ntabwo yaje. Nta n'ikibazo mbifiteho gihe, kuko Kwizera afata neza. Oya. Erega nta n'ikibazo. Buriya n'Agatete ngo Ako se, ntiyarenzaga. Kazungu, tugende gake. Gatete Jimmy Kazungu. ngo ntiyarenzaga imyitozo Umva ubutasi itatu mu mfite. cyumweru. Oya. Kwizera umukuru yubashywe. Yaje arakina. Yamara yarabizi. Umva uburyo yubashyemo muri Rayon Gatatu Sport. mu cyumweru. Mu buryo yubashywe mutazi. None se reka nkubaze. Nta kibazo reka, Oya, uretse kuva ntabwo ari kuri icyo, ikosa. uretse kuva Reka kuri mbanze icyo. nkubwire ibya Kwizera. Oya, wibeshya kuva Ntabwo kuri ndi icyo. kubeshya. Karenze, waretse reka akabanza akavuga. Ntabwo mbyemera. Reka nkubwire uburyo yubashyemo. Ndajurira. Nta kibazo, reka Ndajurira. ujurire, ntabwo kukubwira. Niho rikara abera igitangaza. Oya. Njye ndashaka ko Karenze ajurira Rikara amaze kutubwira. Njyewe urajurira amaze kuvuga. Oya. Ndananirwa nkuriya, nanirwa Karenzi ashobora kuba arahari. atabizi. Oya, uyu usajya mu myitozo uyu yari yagera Ariko mu Nerivo Nzove. ntahari. Wowe wari wagera mu Nzove nari Uretse nkubwire. buriya Nerivo uhorayo. Uretse ko twaragize Natubwiye. Arsenal tuba Nerivo naze hano atange ubwira. Ubu tugiye kuburana ku minsi Kwizera akora imyitozo, n'iyo asiba, Uyu n'iyo avunika. Ubutasi bwa Rikari buheruka kera, hashize imyaka nk'ibi. Yewe, reka nkwereze za ndani ndazifite za Kwizera n'uburyo yubashyemo. Neriva ujya mu myitozo? Yego. Koko akora gatatu mu cyumweru, Kwizera? Kwizera se? Ntuvuge ibintu. Uvuga kubera ko Karenzi akuri Oya, iruhande. ngenda avuga ibyo nabonye. Ibyo wabonye. Ibyo nabonye. Mubura kangahe, mubona Kwizera kangahe? agashya akora nuko aza ku kamoto, ariko nyina uretse mu Mavubi. Moto se? Kubajije moto hano. Twebwe Njyewe nyine. icyo agenda. Reka nongere mpindure ikibazo. Karenzi Ariko mureke kuvugira n'amavuga atuje, sibyo? Neriva, tuvuge ko wenda ko nawe ntujya mu myitozo ya Rayon Sport buri munsi. Iyo bafite match ujyayo nka rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru, sibyo? So ushobora kuba rimwe waramubuze cyangwa itangazamakuru mukamubura, ariko mugahita mwumva amakuru aho ngaho, bakababwira ngo: "Mwari mubizi se? Mwari muzi ko akora iminsi 3 gusa?" Ayo makuru mwarayahawe ko Kwizera agira iminsi abandi bakora we ntakore? Oya. Ngaho Njyewe uko Wakwigenza. Oya, reka. Kubyakamoto byo ntabwo ari amakuru. Oya, Ntabwo ari amakuru. reka njyewe mvuga akantu ka nyuma. Kwizera nagiyeyo cya gihe Amavubi Oya, ntakwirukane, avuye muri witonde, Nkusi. witonde. Mbese nta makuru. Nagushyire Uretse ko atubwiye ngo akamoto, bagashya nawe Nyine kuza ku oya. moto. Ese uramuyirukaniriye? Tumutumirije. Ntabwo ajya dusubire. Biragaragara ko ntacyo afashe. Oya, nyine reka. Ahubwo ari kunganira Karenzi. Oya. Ese urashaka kubeshya? Ntabwo nshaka ko abeshya, nubwo Rikari yahagaritswe. Oya, Rure. Ese twaragiye mu Nzove na rimwe yari yagiye? Oya. Ubu ndisanisha na Neriva ngo ngende kukubwira amakuru nkura muri ekipe. Oya. Reka. Ni ukuvuga ngo yandika. Neriva avuga. Ariko iyo kipe uvuga abandi ntibayijyamo, ntibayizi. Oya, reka njyewe Kwizera, njye ndi umuntu ujya mu myitozo cyane, ndi n'umuntu njyewe unavugana n'umuntu uba urimo cyane nabwo. Uzarebe hari igihe mbahereza akantu nka saa 6 z'ijoro. Imyitozo ya Rayon njye nicyo kintu cya mbere nkurikirana cyane. Ejo Kwizera ya derby wagiye mu myitozo ya Rayon? Ejo. Yewe. Komeza, komeza wowe. Nyine apareka. Ejo wagiyeyo? Rikara, uratuma Reka byibagirwa. kumwentimida, nakomeze ibyo yaragiye. Komeza aho wari ugiye. Urumva, reka Maze nsoze. kubera ko ufite network muri Rayon, tubwira ibyo ugiye kutubwira. Kwizera umunsi atakoze imyitozo ni cya gihe Amavubi ajya ari muri FIFA Series. FIFA Series irangiye. Kwizera yamaze nk'iminsi 4 niba atari Ari 5 nabwo yasohoye umuzigo w'indirimbo. Adakora imyitozo. Ari nabwo yaririmbye. Match bakinnye mu gikombe cy'Amahoro, ni igikombe cy'Amahoro, ntabwo yigeze akora imyitozo. Yaje kuyikina adakoze imyitozo. Oya, ntabwo ari igikombe cy'Amahoro, ya shampiyona kuwa gatandatu. Rubavu. Ntabwo ari Igicumbi, Rubavu. ya Gicumbi. Ntabwo ari Basukuye nyuma ya FIFA Yego. Series. Ni iya Gicumbi. Iya Gicumbi yaje kuyikina nta myitozo akoze. Icyo cyumweru cyose, kuva ku wa mbere, nicyo cyumweru atigeze akora imyitozo, ariko ahandi hose akora Bivugwa ko imyitozo. impamvu Babwiraga ko ari iyihe mpamvu rero yasibye imyitozo iminsi 5 yose? Ntabwo bamuhaye igihe cyo kuruhuka. Oh, okay. Njyewe ibyo tukubwira. Ko medical. Kwizera yararwaye. Urakoze. Yararwaye. Umva icyo twavugaga, njye rega nta n'ubwo umuntu Reka ngaho duha amakuru ufite. Reka mbahe amakuru mfite rero. Karenze nawe yamwamwaganye ko ushobora kugira amakuru atayafite. Oya, Cyane rwose. umva ibyo ndi Ariko atariyo ndayanyomoza. Nta kibazo. Atarebera Kandi buri wese afite ye. Njyewe Oya, nyine ndavuga ayo mfite nawe ubwo arabaye. Kare, ngaho tubwire. Icyo ndi kubwira Nerva, ndabyemera kujya mu Nzove kenshi, ariko ejo ntiwagiye mu Nzove. Ejo ntabwo nagiyeyo. Noneho uzatangire ujye mu myitozo Rayon Sport yakinnye. Nyine iyo yakinnye, imyitozo ikurikiraho. Ngo ku wa mbere uzajya uhajya. Uzajya uhajya umbwire ko Kwizera ahari, aba ahari muri iyo myitozo. Reka nze ndaje mpite nkubwire ko niba yarakoze. Njyewe amakuru mfite rero, Kwizera nta n'ikibazo icyo bitwaye abayobozi ba Rayon Sport, kuko arababwira ati: "Jyewe mu cyumweru nzabamo imyitozo itatu, ibindi nzahameze neza mu kibuga." Iyo bakinnye match, Kwizera imyitozo ikurikiwe ntabwo yajya ayikora. Ibyo ni ibintu Oya, bibaho. Niba ari repo yemerewe, Biterwa na kandi match, ndumva nta si kibazo. zose. Niba ari repo yemerewe, barayimwemereye, nta Yaba, ariko kibazo. si match zose bigira nk'aho ari umuntu Oya, ntabwo nibyo mubwira. wahawe privilege, ntabwo iyo dressing Oya, room ibaho. arababwira ati: "Ntimwirize muza kuncaho rwose." Ese reka nkubaze. Hano nabwiye zandari z'uko Togi muri APR. Togi. Togi, iyo APR ifite umwiherero w'iminsi 3, Togi aza hasigaye iminsi 2. Njye barambwiye. Reka abakinnyi bameze gutyo baba bad boy. Oya Bikaba se. byemewe, bizwi. Abandi bakaba batangira niba ari match yo ku cyumweru gukorera umwiherero, bakaba bawutangira kuwa gatanu. Kuwa gatanu Togera ari mu isoko rya Kimisagara. Kandi bari bafite match kuwa gatandatu, bari bafite bafite umwiherero. derby. Si byose, urakoze Nerva. Reba nk'ubu bari kwita kuri Al Hilal yo kuwa kane. Nabibwiwe n'umuntu wo muri APR, yarambwiye ngo Togi ntabwo duteranya, ubuyobozi burabizi. Togi ntashobora kurara muri camp iminsi irenze 2, akabije ni 2 cyangwa 1. Sibyo? Ibyo bikaba bizwi, ni umusitari, ni umukinnyi mukuru, ni grand joueur. Kugira ngo aze, hari utuntu yakubwiye ko atazapfa kwihanganira: "Ntabwo uzanjyana iminsi 3, ntabwo ndi umwana." Iyo umuntu yarahamagaye iminsi 3. Iyo umuntu yarahamagaye kuwa gatanu, Togi yabasangamo. Ko Togera ari hano mu isoko, niba ari Kimisagara, niba ari Nyabugogo, sinzi aho yari ari. Hebwa miliyoni 12 ni umuherwe. Ari kwitegura derby ya mbere mu gihugu, ntabwo arimo. Reka nkunganire. Rimwe abandi bamaze baruboneka, amara iminsi inarara. Lorenzo, rimwe rimwe hagati. Lorenzo, reka nkunganire. Abo ni gato. abakinnyi Ikipe yose igira abakinnyi nka baba barabyemerewe. Umva Togwi, noneho akandi gashya ke ni ukuvuga ngo APR igiye muri local, muri hoteli, Togwi wenyine niwe mukinnyi utararana n'undi mukinnyi kuva muri CECAFA. Yaramuhakaniye. Togwi icyumba cye kigomba aba ari wenyine mu cyumba. Ubundi abakinnyi basharinga icyumba ari babiri. Basharinga icyumba, hakaba harimo ibitanda bibiri. Bibiri biri down. Togwi nta wundi mukinnyi babana muri local. Ibyo aba barabisabye, Ni classe, akabyemera. yabishyize mu masezerano ye Yes, kandi ubona ko ari mu cyumba harimo undi arabimwemerera. muntu, arabisaba akabyemererwa, bigakorwa. Mu ikipe habamo aba grand joueur. Muri Rayon Sport Kwizera ni grand joueur, ashobora kugira Niba uburyo bamuhaye ko yo bamufata. kuwa mbere, reka bakinnye kuwa gatandatu na APR, bambwiye bati wenda muraruka ku cyumweru, kuwa mbere uzagaruke mu myitozo kuwa kabiri, bigahora biba. Wenda muri match bakinnye kuwa gatandatu, yemerewe repos yo kuwa Ariko mbere. nanone, Nta kibazo niba barabimwemereye. Tugaruke ku yindi angle. Kwizera tuvuga ko amezi 4 amaze muri Rayon Sport, ari wigumishije muri izi compétition Rayon Sport ikirimo, turabyemera? Cyane. N'amanota Ese yagiye ibona. wasanga izo privilège asaba arizo zituma amera neza mbere na mbere hano hejuru y'ama escalier mu buzima bwo mu mutwe, kutavunika cyane, urabyumva? Wasanga aribyo bituma atanga umusaruro. Umukinnyi arimenya ati: "Njyewe ni mu nshotagura imipira iminsi 5 y'icyumweru, muri weekend nshobora kuzaba navunitse urutoki", ni urugero, cyangwa se iyo ngwiriye urutugu kenshi, nshobora kugera muri match urutugu rundi. Ibyo akabisaba mu buryo bwo kugira ngo kuri match abe agifite imbaraga zo gukina, kuko ntabwo ari umukinnyi w'umwana, ni umukinnyi mukuru. Kandi twabonye ko ari mu gihe cyo kwisukura muri iki gihe. Ntabwo ari mu gihe cyo kwisukura ngo noneho ugere igihe cyo kwanga imyitozo. Wasanga ariko akora, hari ibyo yamenyereye, ibyo bituma umunyezamu mwiza. Why not? Ntabwo cyaba ari ikibazo. Uzarebe no mu mikino hagati bamuvura kangahe? Baramuvura Ni cyane, kenshi Kwizera tubona kenshi, Kwizera aguye hasi, abaganga bakaza. Ariko ntarasohoka muri match. Aha, ariko bamuvura kenshi. Bivuze ko bashobora kuba Yaguye cyane Agiye kuzana ibintu bya No, niba bya Eric yaravunitse, ngo ntabwo baramuvura twabigenderaho. cyane. Ariko ashobora kuba yaguye cyane, nanone baramuvura cyane mu kibuga. Birumvikana ko atanakize neza kubera imikino myinshi, anagaruka anaterwa n'inshinge ajya mu kibuga, ko ni umukinnyi ikipe ikeneye, agomba gufasha ikipe uko byagenda kose. Kumuha repos yo kuwa mbere, it's Ariko ntabwo fine. mwabonye ama documentaire y'abakinnyi bakinanye na Messi muri za Barca, ba Fabregas n'abandi, bavuga ko Messi yakoraga imyitozo gute? Avuga ko Messi hari imyitozo Cyangwa ba Eden adakora. Hazard. Session za gym Messi zimwe na zimwe arazigera zisibaga, si ikibazo. Hari drill y'imyitozo atakoraga. Bernardo Silva mu minsi yashize yaravuze ngo ntajya akora gym, ngo abakinnyi badakora, ngo bakora gym cyane, ngo nabatagira n'abatazi umupira mwinshi mu mutwe, yabivuze. Abadafite, abatazi Mbese umupira wa mubiri wa by'Imana. Silva ubona ari umubiri ukora gym? Ubona akora gym, ubona afite agatuza nk'akaba Ruben Dias? No, umukinnyi yarimenya, umukinnyi agira uko akora. Ntabwo ntekereza ko cyaba ari ikibazo John as long aravuga as yitwara neza. John aravuga ati ntabwo yarusha Adolphe kuvurwa muri match. Adolphe yarakize. Adolphe kandi. Adolphe yavurwaga iyi saison, ntabwo yikize. Adolphe wa APR Hakizimana Adolphe. Aravurwa muri match. Muri iyi saison byararangiye. No kuri derby Urutugu yavuye. yararwaye akiri muri Rayon. Muri iyi saison ntabwo nigeze mbibona cyane Amakuru pe. ndayafite. Ubu ari mu bazamu bari fit, bagwa rwose. Hari urutugu yagwiraga akiri muri Rayon, akaba agomba guhita asohoka mu kibuga, Ubwo ariko ubu urwo rutugu rwarakize, Adolphe ameze neza. Ameze neza. Ubwo duclosinga chapter, Kwizera yanze kongera amasezerano, ibyo nibyo. Njyewe ndabyumva. Ntabwo yanze. Nyine ntabwo ari ukwanga, we yabaga Ese ntabwo bigira asaba process. byinshi, ntabwo asaba Oya, byinshi ahubwo. niba yumva afite amahirwe yo kuba yazajya hanze, wenda agent Umuntu amubwira ngo avuga ati nzakongera ekipe, ntabwo ntabwo ari yasinya. ukwanga, avuga ngo Yazasinya ari uko mwe ekipe muretse ibuze. tubanze tuganire, ubwo bagifite izindi Izindi nyine urumva ko icyo bari bakoze ni cyiza, ngenda gishima kumwegera Hakiri kare. zitararangira. Uzi icyo Rayon igomba kumusaba? Si wenyine, bose Uzi barabegera. icyo Rayon imusaba? Abakinnyi Icyo bose Rayon ikwiye Rayon, kumusaba, yifuza ko bongera. nutabona option wifuza hanze, uzatubwire tuganire hakiri kare. Ikamuha na deadline rwose. Umunyezamu dukeneye niwo tuzakorana na pre-season. Urwo ni urugero rwiza. Itariki 25 z'ukwezi kwa karindwi, nubona nka option, ibiganiro bizaba bifunguye. Nyuma yaho ntabwo bizaba bifunguye. Buriya ni uko ekipa ibaho. Niba ufite option zo hanze, zige neza. Nubona zishoboka, uzatubwire bitarenze izi tariki. Nurenze izi tariki, natwe tuba twatangiye gushaka undi munyezamu hanze. Ese pourquoi pas Rayon Sport ihagarariye u Rwanda mu mikino nyafurika izakenera umuzamu? Ibyo ni byo itangira gutegura hakiri kare. Ntabwo umuzamu uzatangira kumubwira ejo bundi tariki 30 z'ukwa gatanu. CAF iri kwenda kukubwira ngo harya ubundi urutonde muzarutanga ryari? Abakinnyi mwatangiye kubabwira ryari? Kugira ngo na Rayon Sport rero ishake undi muzamu wundi, ni uko izaba yamaze kumenya neza ko ibya Kwizera byavuye mu nzira. Niba bikiri mu nzira, bakimutekerezaho, bizatuma badatekereza no ku bandi bazamu. Oya. Nawe rero agomba kubabwira hakiri kare, kuko Rayon Sport ntabwo ari iyo kujya mu matsinda cyangwa gushaka iyo tike runaka, Confederation Champions League, ibyo ari byo byose, bavuga ngo nta muzamu dufite. Ntabwo ari Patrick wabajyanye. Rayon Ntibishoboka. Sport iteganya kujya mu matsinda, tubanze tuvuge ngo Rayon Sport, uretse ibyahinduka, Rayon Sport izasohokera igihugu. Turabyemeranya? Cyane. Nta gihindutse. Rayon Sport ikeneye abazamu babiri bakomeye. Ishatse yakubura bose abahari, hagasigara umwe. Rayon Sport ikeneye umuzamu ukomeye w'umunyamahanga, ko mu Rwanda simubona. Kwizera. Ngo Kwizera. Kwizera ashobora kurwara, Kwizera yavunika. Niba uvuga ngo uri ikipe ikomeye, ugira abakinnyi benshi. Ejo nabikomojeho mu kiganiro nakoranye na Nervo, kuvuga ngo niba uri ikipe ikomeye, naravuze ngo niba Fall Ngagne ahagumye na Asman, ni ibisanzwe birashoboka. Rero ikeneye undi mwataka ukina ku icyenda, kuko bose bashobora kuvunikira rimwe, kandi wamaze kugera mu matsinda. Biragenda biteze. Buriya Yanga igira abataka bane bakina ku icyenda. Mzize yaravunitse, ariko ntawe ubyibuka. Hari Depo Umunyangora, yasanze Prince Dube. Ni ukuvuga ngo nta mpamvu iyo ari yose ivuga ngo umukinnyi yavunitse, icyo barakirinda. Niba ukina gatatu, ese ubu nibyo hari babiri, hari Shadrack Boka na Ikipe ikomeye igomba kugira abakinnyi babiri. Kugira squad. Babiri, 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 niba ngombwa babe batatu. Niyo mpamvu rero Kwizera agomba kugira umuzamu ukomeye nawe uri ku rwego rwe. Bahatana. Reka unamuchallenginga. Bahatanira umwanya. Si abahari bose arabarusha, si Patrick wavuye muri Kiyovu, si uyu wiyakiriye wa kane, uyu Kuyate. Kuyate. Na Yves. Uro ni abakinnyi bahari, abazamu, ariko ubona ko batari urwego rwa Kwizera. Ntacyo bakufasha wagiye mu matsinda. Mu matsinda ukeneye abazamu babiri bakomeye bari ku rwego rumwe. Umwe agize ikibazo, Umwe agize ikibazo, undi arafata, ntumenye ko hari ikibazo umwe cyabaye. yataye yari muri Ariko méforme, undi Kazu, agahita. Undi yafashe uzi icyo umwanya. kintu uvuze, bagezeho bagashyiraho umukinnyi wavunitse kuri benshi. Acumbagira. Acumbagira, byo kuvuga ngo nta wundi uhari, Reka reka tumushyireho, kubera ko nyine mu bo batekereza nta wundi uhari ushobora kujya mu izamu ngo arifate. Ati nibura kugira ngo tutaza kuvuga ngo tugize ikibazo, aramutse avunitse tukagira ikibazo, reka dushyire umukinnyi kuri benshi uvunitse. Ubwabyo aho ngaho nta cyizere cya squad ugira. Twabonye Rayon Sport itagira benshi. Icyo nongeraho kimwe mbwira Rayon, abakinnyi b'Abanyarwanda nta gaciro kenshi babaha. Ndashaka ko Kwizera Olivier umwongera amasezerano nk'umunyamahanga uguze. Ngiswe uravuga ngo ni angarizo. Ntaba yabyemeye. Angarizo, naramuka atagiye. Ariko n'ubundi bamuhemba nk'umunyamahanga. Wivuga ngo kubera ko ari Umunyarwanda ngo turamuha miliyoni Nawe 20. ntiyakwemera ariko. Nta muzamu mwiza wabona hasi y'50,000 by'amadolari. Kaza Ubu. Kwizera ashobora kuba ari muri Rayon Sport ari we uhembwa amafaranga Menshi. ya kabiri menshi. Nyuma Nyuma ya Bangara. Ya Bangara. Nyuma ya Bedi. Nyuma ya Bedi. Reka Bangara ahembwa amafaranga menshi. Nyuma ya Bedi. Buriya Abedi ni uhembwa menshi. Nawe agomba kubikorera. Ariko icyo mvuze, Kwizera, impamvu mbivuze, si hasi ya miliyoni 50 amake. Niba ushaka Wifata ngo ni umuzamu, ngo ni uko ari Umunyarwanda, sinshaka kubyumva agasuzuguro, sinkemera. Kwizera, ukurikije uko turimo kumubona, uritegura kujya mu matsinda nk'uzayajyamo. Naravuze ngo sinshidikanya kuri hari ingingo mu gukuranwamo. Niba rero ugura abakinnyi b'abanyamahanga, uha n'agaciro abo wari usanganywe, aha agaciro abo wari usanganywe. Rero ntikeneye abakinnyi benshi, ikeneye abakinnyi batarenze batandatu bakomeye beza. Ntakwibuke ko izanakubura. Gukubura byo biragoye. Umweyo wo ugomba kuba uremereye cyane. Kuri aba ba Habimana Yves n'abandi. Benshi ureba kuri Abo ba Kitoga. kuri benshi ukavuga ngo ninde Umukinnyi ugomba w'umunyamahanga kujya. nka Kitoga. Ukomoje kuri hari ingingo. Abo bawinga ba Basane bandi ni umweyo ukomeye cyane. Umweyo. Bari kumwikoma cyane. Gira abakinnyi bake. Bande bari Indi uri kwikoma? kwikoma. Bande? Umwe mu makuru ava mu Nzove. Serikare uzi ko afite Rayon cyane. Kariya kaniye nandera. Cyangwa se kamera yo. Uyu muyobozi ukomeye None uri kumwumva. Amwe mu makuru ava mu Nzove ngo avuga ko hari ingingo akigera muri Rayon, abakinnyi nk'aba Vininyu. Uyu wundi ukina gatatu kuri Ganijuru yitwa Ben Aziz Abo Dao. bagabo barangiye saba so gusezera. Yabakoresheje mu cyabaye. Umwe niwe uzaheraho. Na ba Basane yabakoresheje imyitozo. Kuzenguruka ikibuga. Kuze nyine arabazengurutsa, abakuramo amahango bari. Zirabira. Uwitwa Vini yegera umutoza, aramubwira ati: "Koca, aho bigeze, pole kabisa." Vini ni umwana Vini mutoya muto muri bo. Ngiye gupfira mu Nahita kibuga. musezera. Oh yes, Aziz Basane yarabibashije. Ngo hari ingingo yarase, ngo hari ingingo. Ngo inzoga zarabize. Ngo hari Hari ukuntu haba ingingo. umuntu yirukanka bati inzoga zarabize. Ngo hari ingingo yahamagaye abatoza bungirije, aravuga ati: "Nimuze mwumve ibyo Vini yari kuvuga." Aravuga ati: "Koca, ndapfuye neza neza." Yicaye mu kibuga kubera imyitozo. Umukinnyi wemewe cyane na Kandi yarahise amukinisha. na Nerva. Nibyo mubwira. Ni ukubura ama option. Basane. Ni ukubura ama option. Mukuru. None se imyitozo yayishoboye ate? Basane baramubwiye ati: "Basane, iminsi Basane 3." yakinnye Rubavu afite hangover, umutoza atabona ko atameze neza. Hari igihe nyine ubura ama Iminota option nyine. 20 yinjiye Oya. asimbuye, yari ari kugwa. Icyabaye agashya, harya hari ingingo yarahari cyangwa yaratarazi? Byari. Byari. Oya, hari ingingo yaratarazi. Match Rayon Sport yakinye Rubavu na Etincelle 1-1. Yari ataraza kuko we yakinnye ya Rutsiro. Yari ataraza. Ya Rutsiro. Yari Bruno Ferry. Rayon Sport yagiye gusimbuza kuri aba bajyana umukinnyi ugiye gusimbura kuri Bajya umusifuzi wa kumushyushya. kane. Umusifuzi wa kane. Basane avuye mu kibuga yirukanka. Bataramanika. Bataramanika. Ariko Yari aruhukira hariya. Kwizera ko nanone hari ingingo. Arisimbuza. Hari ingingo Noneho nanone. baramubwira ati: "Ntabwo ari wowe." Yarakize cyane. Byarabaye i Rubavu. Ay, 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 ay. Aribwo yagiye kugenda ngo avuye igikondo yaramuka. Yashatse kwikura mu kibuga. Nabimenye ibya Gikondo, nabimenye nyuma. Yagize ngo umuntu bari butekereze gusimbuza Ariko niwe. siko hangover yakwica, gukina na hangover wanapfa rwose. Umusifuzi wa kane yandika ugiye kuvamo, yari amaze Oya. kwandika. Gukina ufite Ariko isindwe mu aza mutwe wawe. ataramenya umuntu Arisimbuza agomba yiruka gushyiramo. avuye kure cyane. Hari Atahita. ingingo. Ntabwo ari bose. Hari ingingo avuga ko mu bakinnyi afite bashobora kumufasha mu mikino afite ubu, basa n'ari imbere, urumva, ariko akavuga ati: "Rokare nashaka azashyirirweho iye wenyine." Ibyo byo uvuga byo ni ukuri rwose. Iye wenyine, kuko we avuga ko muri iriya derby ari we mukinnyi wari uri hejuru y'abandi. Oya, yari hejuru. Yakoresheje Basane amakosa menshi, Claude. yari yaruhutse. Defanda, kwataka, yari hejuru y'abandi bose. Basane ari muzima, yaruhutse, arabizi. Kudefana nabyemera. Abayiruka. Yaragarukaga. Mu minota 90 Basane yigeze atanga umupira muri box? Oya rega. Winga. Ntabwo ari rwo ruhande rwonyine wapimiraho umukinnyi w'umuwinga ku cyo agiye gukora. Umuwinga hari pasi n'imwe uvuga uti umudefanseri yayigaruye, ariko ijya muri box ya Basane, hariyo mwabonye? Kazu, Bamukoreye amakosa kandi ntabwo abawinga bose bakata badenyinga uburyo santere. bwo gutsinda. Ari ugukata santere, uwo ni umupira wa kera. Ah, kugera mu rubuga. Umupira ugezweho ubu. Simvuga ngo gukata. Umutoza kurebamo qualité imwe runaka, akayikapitaliza, akayibyaza umusaruro, ikamutsindira Gasine match. agomba Aho kugira ngo nihe mpamvu Urumva? abatoza Uriya bategura muvuduko. APR barafinda ki agikina, barafinda ya minota tuvuga ati barafinda Akina tsinda barafinda kubera icyo Erega abatoza bakina kimwe basimburana. n'Abasane bombi. Kubera icyo Ntibagera muri Oya, Aha, Basane. bajya no Ntibagera muri box. Kubera icyo abatoza basimbura bagakomeza bagapikinga. Ntabwo bagera muri box, Rikari, turi kumwe. Ariko baravuga ngo Basane ashobora muri gukina match tactique 10. zanjye agenda nyicira Ashobora gukina match umukino 10. byose bigende Umubwiye neza. ngo nutagera muri box ndagusimbura, yavamo hakiri kare. Gusa kuko akina atagera mu rubuga. Basane baramwicaje. Ntagera mu rubuga ko pasi yihorere kuyitanga. Ariko wowe ugezeyo byibura banagutega. Baramubwira ati: "Unywera mu tubari tubiri Kicukiro." Ariko se kubera ko bafunze Kaba banywera. karafunze. Ariko se mukagira Bamubwiye Imana. tubiri. Ako yamenyereye karafunze. Baramubwira ati Basane, hari video ya Basane yagiye hanze, bareba baramufashe ariko. Ah, karafunze akabari. Karafunze. Kuko Ayanywera. Akandi gasa gutya se. Mu cyanya cyahariwe Nakunda cyahariwe bari utubari. gukora. Nakunda kujya gufata icyakura cy'abagande ku manywa. Amakuru nari Kiba Aho utubari gihari. twinshi bafunze hari. Amaze iminsi. Harafunze. Ariko si uko babafungishije. Ni ibibazo Oya. nyine byibereyemo hariya nyine. Nyirakubwa wabona nyir'inzu, sinzi ibibazo. Ibibazo ngo byabayemo aho. Baramubwira ati: "Basane, tuzi utubari tubiri ujyamo." Ati Basane habera igitangaza, ararisoma, yamara kurisoma saa 8 akaba ari gushaka n'inkumi. Kandi bajyana mu kabari, ahubwo umushoferi yarambwiye ati: "Jyewe nijya ubajyana." Ati hari abakinnyi b'abanyamahanga babana, baba kuri tapis rouge burya. Kuri tapis rouge i Nyamirambo. Munsi ya tapis None rouge. ukaza kunywera Kicukiro. Muri bya bipangu cyane. Ko aricyo cyanya cy'utubari. Munsi ya tapis rouge niho baba. We nande? N'abandi banyamahanga. Basane. N'abandi banyamahanga. Ati ninjye ubatwara. Zonga za ndani arazifite. Ubwo rero umushoferi yarambwiraga ati: "Nkunda kubatwara bari kumwe n'inkumi." Ubwo rero Ati Basane rero yatsinda, yatsindwa, feri ya mbere ni Kicukiro. Ariko Basane ejo bundi bamumaranye iminsi 3. Muri ya Basane locale. yari ameze neza, yari yaruhutse. Akoze iminsi 3 Yari yaruhutse. Unywa potage, unywa fanta, Amazi. ukaryama, Ukarya ukaruhuka imbuto. imyitozo, ukavayo, N'amazi ukaryama, menshi. ukaryama, ukaruhuka, nta kindi mu mutwe wawe, ukabyuka, ukarya, ukaryama, uba umeze neza. Basane yari isasi ejo bundi. Yari isasu. Basane si mécanique. Technical Aho bagira uburyo Oya, si mécanique. yivangira ubwe, si mécanique, si wa mukinnyi uvuga ngo wa umupira ngo akananirwa kuwufunga. Reka, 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 reka. Ada, ariko nawe nicyo icyo mbabwira ngo kinshanga cya Basane ariyo cya Barafinda Barasa John muri mutangaza agera bimbwiye. Ati buriya abafana ba APR bazi ko Barafinda ari umuwinga hatari, n'abareyo bazi ko Basane ari hatari, atari ko Basane bombi uzabashake ikintu kimwe. Ngo Igikondo. Ni kangahe yageze mu rubuga umuwinga? Ni Ariko kangahe? nibaza ko ari imikinire. Ni kangahe yageze mu Nibaza ko ari rubuga? n'imikinire y'amakipe yacu. Umuwinga ukina match imwe, agakina iya kabiri, zikaba 10, wamubaza uti: "Ni ryari harya wageze mu rubuga?" Yibasitse isahirirwa Ni kuyitanga. rya asi nirorere. None se Nibura uyikato uvuga ngo hari umwataka uri muri box. Kiwanuka ntiwabonaga arwana kujya muri box, agahangana na N'ibitego byinshi amaze iminsi atsinda. Agahangana na Ava Ganijuru. ku ruhande akinjira hagati. Kuriya niko gukina k'umuwinga. Ganijuru yari afite akazi gakomeye gafata Kiwanuka, ntamwemere kujya mu rubuga, ukabibona ko arimo kugigirana nawe, ugira ngo Claude yarwanaga na Basane ngo atajya mu rubuga. Yamukorera Basane ashobora amakosa gukina yandi match ku 10 murongo. atagera mu rubuga, kandi niko bimeze kuri Barafinda, ashobora gukina match 10, wamubaza uti: "Barafinda, wari wagera mu rubuga?" Ariko si Nyakazungu. Bagutege cyangwa se ntibagutege, ariko byibura wahageze. Amakuru ava muri technical staff ya Rayon Sport, baravuga ati niba Basane wamumarana iminsi 3 akaguha biriya, ibaze umumaranye ukwezi. Sasa rero uramubika he? Atagiye. Uramubika he? Nyine nicyo kibazo. Uramufunga se? Keretse umwubakiye camp ye, nicyo gishoboka. Ah, kereka najya Kuko kubana nk'abakinnyi ba APR umuto bo ari inyuma, arambwira ati: kenshi. "Ngwino tujye tubaranye, nkurikirana umunsi ku wundi." None se biragenda bite? Ariko ngo APR nayo bayibazaho iriya performance, uburyo bakinnye babishyorongi. Bo bibera Ishyorongi. None se bishorongi bigatanga Abishorongi, kandi nkubwira ko Togo yari ari mu Nyarugenge mu isoko ku wa gatanu. Afite uburenganzira. Dore ko match iba. Buri buke match. Ariko Rikari yigeze kutubwira Rero ko wenda agira ubuzima bwe bwihariye. Dutogwe. William Togwi. Togwe we ni ibindi bintu. Amapuro. Ni umukire cyane. Yarababwiye, buriya hari ikintu batazi. Ni umupata. Muri Iyo bagiye muri hoteli, Chef. iyo bagiye mu mahoteli gutya, muri kuko mubona bagiye i Gisenyi, bajya muri za CECAFA. Buriya bashwaniye bwa mbere bagera muri CECAFA Tanzania, baragiye bafata icyumba, bamushyiramo n'undi mukiriya wari burarane mu cyumba nyine. Reka, ati Arababwira ati: "Njye Ati ibyo bintu sinjya mbana n'undi Burayi mukiriya, ntibibaho. ntibishoboka." Aho ubuzima bwe bwihariye. Ati Burayi ntibibaho. Ariko twebwe no mu mikorere ngo nyine ngo ameze nk'umuzungu mu mutwe we rwose, ngo ameze nk'abakinnyi Ku b'abazungu. icyenda rye se urumva? 9000 by'idolari, miliyoni 12 ku kwezi. Ndabye bya Agomba buri kwezi. kubaho nk'umupatron. Abaho nk'umupatron. Abaho nk'umushefu. Abaho neza kabisa. Togi ni shefu muri APR, ni umuntu w'umupatron rwose. Ngewe umukinnyi umwe wo muri APR yarambwiye ati: "Togi rwose ni boss." Abakinnyi bamwita boss. Ni boss, agura parufe 2500 by'amadolari. Cyane, aba ya traveling, yagiye hanze ngo abazanira utuntu, godiyo z'ubuntu, biki. Magnifique ni ukunda parufe cyane. Amakola ya yandi abakinnyi bambara, leggings. Rwose ngo aribazanira for free, akabaha si umwiherero rwose, ngo yayiziye haba umunsi umwe. Ajoininga abandi, nta mubaza kandi ngo arurihe. Team manager Major Kavuna rwose amubaza ati: "Welcome sir," kinjira agakina. Urakaza neza. Ni inshuti ya Major. Kuwa gatanu Karenzi aravuga ngo kuwa gatanu bamubonye mu Gisimenti. Mu isoko rya Kimisagara yagiye guhaha. Kandi urumva match ariko Kuwa gatandatu. gatandatu. Kuwa gatandatu hari match ya Cyane rwose. Ubona Barabaza cyane. bateje ko hari match ikomeye, ukaba uri hano ati: "Ntabwo ikomeye, nta match ikomeye." Ati iroroshye irahari. Ati Ah! Ni grand joueur. ati match iroroshye. Harimo n'ako gatego rero APR yafashe ko Rayon Sport yoroshye, nayo kirashoboka. Bari bayitsinze gatatu. Bari bayitsinze gatatu ariko. Bivuze ngo n'abakinnyi ntabwo babishyizemo imbaraga cyane, ni Rayon Sport dusanzwe tuyitsinda, n'ubundi tuzayitsinda. Ukambwira ko Ese urumva ubutaha Togwi niba baramubajije akavuga ati Kazungu, iroroshye. ukambwira ko N'ubundi ubutaha Togwi noneho bamujyana muri camp y'iminsi 3 ngo kugira ngo reba bayitsinde, noneho hari ibyo we yasinyiye avuga ngo hari uburyo ngomba kubaho, kandi ikipe ikaba yarabimwemereye. Ntibyashoboka. Ntabwo bishoboka uko Niba bemeranyije. bavuga ko- Kandi niba babyishimira, umusaruro bawushima ku bitego bye hafi 8, 9 amaze gutsinda, bavuga bati: "Ni ibyo uko bemeranyije mu masezerano, ngomba kubaho gutya." N'ibyo ngibyo, ahubwo we yamenye ubwenge. Oya, n'umusaruro twabonye we mu kibuga. Ashyira clause mu masezerano. Umusaruro twabonye wo mu kibuga ni uko nyine atari muri local. 10 yakinaga ryari ripfuye, nta mupira n'umwe yatangaga umuvaho ujya imbere, nta tubwo washota mu izamu, nubwo ikipe yose wabonaga ko iri hasi. Mbikomoje kuvuga ngo iyo rokari y'Ishyorongi kuri APR twabonye idafite umwuka, itirukanka, itava aho iri. Iyo rokari se si iy'umuhango? We, ariko Ariko byibuze bo barayigira. Umenye ko byose Wenda biterwa n'umutoza. Byibuze bo barayigira. Twishime tuvuga ngo Oya, nka Rayon igira rokare kuri match yahisemo, za zindi zabakanze. Ntabwo ari zose burya, ariko APR match yose Ifite Nk'ubu hari Hilal bafite kuwa kane. Match Ubwo ni rokare. Yose na rokare. APR yakira na Muhanga, yakira n'Amagaju, match yose bayikorera rokare rwose ko Abakinnyi baba bizewe ko bafite batasinze. Facility zo kubamo ntibibagora, abakinnyi aba ari preza rwose. APR icyo nacyo umuntu yanacyappreciatinga rwose. APR iba ifite ibikorwa remezo byayo, ifite Erega hoteli. Ntabwo zizabaho zingana, ibyo ntibizashoboka. Ewa. Ntabwo Dortmund izangana na Bayern Munich. Ntabwo bibaho, ntabwo bizashoboka. Iyi si izarinda irangira. Izarinda, ntabwo tuzagira abakene dugere n'abakire ku isi, ibyo byo si ibitangaza. Ariko nyine amatsinda yaje niho byisobanura. Sawa, tujyane Anyways. muri PGR. None se ufite rokari nziza si wakagiye mu matsinda ahubwo? Bw'amahirwe. Rokari ntabwo aricyo cyonyine. Samata ajya i Burayi yaravuze ko ikintu cyamutangaje ni uko yageze mu Bubiligi baramubwira ati: "Dore inzu yawe uzajya ubamo, dore umukozi ushinzwe Imodoka. Ntawamubwiye dore imodoka, ntawamubwiye ngo rokari." Cyane. Yaravuze ati: "Muri Mazembe twavagamo ari ugusaba uruhushya udomotse, nta I Burayi cyadukuraga uricunga. muri rokare ya Mazembe." Ariko i Burayi Ati: uricunga. "Natunguwe nuko i Burayi ntawe ukwitayeho." Baba bazi ko uri Ku umuprofessionnel. kibuga nyine bazagupima barebe ibirometero wirukanka biracyari bya bindi. Niba nizaguhaga. Ntabwo Burayi muzirwa mugora ngo basane ngo yagabanutse ngo Naho amatsinda biterwa n'uyakeneye. Ikipe ifite intego zo gukina amatsinda irayaharanira ikayajyamo, ariko buri wese igira intego. Intego za APR ni ugutsinda Rayon Sport imikino myinshi. Iyo rokari akagize umumaro ku matsinda, nicyo nari mvuze. Mazembe yatwaye Champions League 2015. Kandi APR irashaka amatsinda. Aribwo Ah, irayashaka. APR ntakunda ibintu by'amatsinda. Irayashaka. Ariko se nahise kankubaza ikintu kimwe. Mbaza ndagusubiza. Kankubaze, ukunda inzoga? Oya. Wazimenya gute se iyo utarazinywa? Ntose kuba cyangwa nazikunda hari ibindi nkunda. Ntuzikunda, ntuzanga, ntuzizi. None Ntuzizi. None se amatsinda ya APR bavuze ngo ntabwo bayakunda kubera ko batayazi. Ntabwo numva, ntabwo ari ambition zawe. Ay, ay, ay. APR intego zayo ni ugutsinda Rayon Sport imikino myinshi ishoboka. Ejo bundi umuntu wo muri Ikayihabya. APR Ikayihabya pe, Rayon Sport ikagira ubwoba. Lorenzo, umuntu wo muri APR igatwara ibikombe byombi. aherutse Igatwara ko mu ibikombe byombi. rutonde rw'abantu bemera hano, ntangazwa no kumva ko bwana Lorenzo aza ku mwanya wa mbere mu bantu ngo APR yishimiye muri iyi minsi cyane. Ntabwo ari byo, ntabwo ari Icyo uko ushaka yavuze. bavuge. Ntabwo ari uko yavuze. Aracuritse.